Espérame. Ha, Denzo CEO, umusilamu tuziranye. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Alaikum salam. Umeze? Umeze neza mestese? Nta byiza. Umeze? Ubuzima? Shani sawa. Umunsi wawe umenye se? Umunsi Ariko ndabona wawumenye. Urabizi nkatwe abasilamu ku ikaritsiye tuba turi serious, twatetse amakoko, amanyama, uyu munsi wo kurya kwisanzura abasilamu. Ndumva wabimenya ahubwo njyewe byancanze. Ubu niba byashoboka tukajya nk'iwawe, tukareba uburyo nyine umunsi twawisanzura. Iwanjye mu rugo? Iwanjye mu rugo irayidi, ni ukuvuga ngo irayidi ni ku rwego rw'isi yose. Kuko njyewe urugo rwanjye ndarwimukana, urabizi nawe. Njyewe ubu njye ndi wese, inzu yanjye yose nayimukanye. Inzu nubwo yashya. Bari bandangiye ngo hano hirya ngo hari umugabo witwa Umaru. Waba umuzi? Umaru ndamuzi, ni aho ngaho hepfo. Hari hepfo. Noneho ngiye kumenya ko ndi serious, urumva? Ahe mutoroze nibyo gushakashakisha. Nitwaje tutuneke, urumva? Nimbura ahantu njya kuvumba. Mite nkora iki? Reka maze nkukubiteho kamwe kwanza kakugumemo. Se mukubisira idugo. Ndabireba. Ubu ngubu gahunda yari no gushaka ikanzu, niba nta kanzu ufite irayidi babazi. None ubu ngubu impamvu nitwaje iyi mineke rero ni ukugira ngo ningera ahantu ibyo bikambana byinshi maze gufutura cyane. Ngwitaho ka deseri, ubundi mite nkora iki? Nta n'itegeko rigenga abavumbi. Kuvumba ni umuco nyarwanda, ariko ikintu nakubwira kimwe cyonyine. Njye iwanjye urugo rwanjye ubu narugendanye rwose. Inzu nubwo yashya nayo. Inzu nubwo yashya rwose ubu tuvugana nta kibomba. Uvuga icyemezo dufashe cyo kujya kwa Umaru. Ahubwo Umaru urahazi. Dukate ducangemo. Yisha kwa Umaru nawe tugomba kujyayo. Ibyo nabyo. Twagiye. Umunsi ni ukuvumba nawe.